Uzima nutunzi utaraga nubenge kiruko nisoko itera merejejo mugira na uzima utunzi utaga chiro shaku uzima none nibwo butunzi bukomeye. Munufitu uzima bwiza girumu maramuri byinshi yari minsi barishima kubwigiza ageza kuhani n'Imana ubwayo iranezerwa kuko ufite icyo umaze ku isi n'ibwiguye inshingano nziza zikomeye zijya umwuka. Umwamazi kuri gahunda y'ibinyampeke n'amatunda imbogani zikaburi wawe ewe mugenzi ujya mu ijuru ndagura inyama n'urusenda isukari icyayi kandi umusururu indi itakubuza umugisha nk'uko byagenze kwa Esawu. Reka tubasuhuze kandi tubahe ikaze mwebwe abakunda ibiganiro binyura kuri iyi cano ivugurura n'ubugorozi mutegurirwa kandi mukagezwaho na bene so ababwiriza butumwa bwiza bw'ivugurura n'ubugorozi. Iki ni cya kiganiro ibyo kurya bikiza mutegurirwa kandi mukagezwaho nange Mboneza Thomas. Uyu munsi turi burebe akamaro k'amavuta. Reka rero dusenge hanyuma dusesengure neza akamaro k'amavuta ku buryo buri wese azajya yakoresha akamenya akamaro kayo urugero rwakenewe. Reka rero dusenge maze dukomeze. Urakoze nyaguhora ku ngoma tugutamba igitambo cy'ishimwe nk'abana b'abantu kuko waturinze ukaturemera ibidukwiriye ukabuduhaye uyu mwanya mwiza kugira ngo turebe akamaro kabyo uhabwe icyubahiro. Yuduhe umwete wo kubishyira mu bikorwa duhe gukosora ibyo tutazi kugira ngo nitugire ubuzima bwiza duhimbaze urukundo rwawe. Tubabarire ibyo twangije kandi imbaraga y'ubushake ibwawe ikorere muri twe kugira ngo tubashe gutunganya ibikwiriye tubyatse mu izina rya Yesu. Amen. Reka nubundi twongere tubahe ikaze mu mwanya nk'uyu nguyu aho tugiye kurebera hamwe akamaro k'amavuta. Nk'uko abo twagiye tubana mu biganiro byagiye bibanza tureba impamvu tugomba kumenya guteka ndetse nibyo tugomba guteka twabonye neza yuko tugomba guteka ibyo kurya cyangwa se kurya ibyo kurya byujuje ibintu bitandatu buri munsi. Bigomba kuba bifite inyubaka mubiri, bikaba bifite ibiryoherera, bikagira amavuta, bikagira imyunyungugu, bikagira amavitamine ndetse bikagira n'amazi. Rero ibyo byose twarabibonye nubwo byose tutarabisesengura kimwe kimwe twabonye akamaro k'inyubaka mubiri. Uyu munsi tugiye kureba akamaro k'amavuta, tuzagenda tureba n'ibindi ariko tuzagenda tuvangamo n'uburyo umuntu ashobora guteka ibyo kurya byiza bivura biryoshye bitera igikuriro bigarura ishusho y'Imana mu muntu bikarinda indwara z'ubumuga ndetse bikaba bishobora gufasha abantu benshi kuba bava ku biyobyabwenge. Nk'uko twabibabwiye ngewe turi kumwe nitwa Mboneza Thomas, reka dusesengura ku kamaro k'amavuta. Iyo dusomye neza muri Bibiliya muri Zaburi 104 turasoma kuri uyu murongo wa 14 haranditse ngo ameze nk'ubwatsi, ameze imboga zo kugaburira abantu kugira ngo abakurire umutsima mu butaka na vino yishimisha imitima ngo abonereshe mu maso habo amavuta kandi ngo umutsima uhe imitima y'abantu gukomera. Aha batubwiye imboga, batubwira umutsima, batubwira vino ariyo mitobe y'imbuto ndetse n'amavuta aboneranisha mu maso ahabantu. Burya rero amavuta nayo afite akamaro, niyo mpamvu Imana yemeye ko mu biribwa byacu hazamo n'amavuta. Igitabo cy'imigani igice cya 21 kuri uyu murongo wa 20, mu rugo rw'umunyabwenge hari ubutunzi bw'igiciro cyinshi n'amavuta ya Elayo ariko umupfapfa we abipfusha ubusa akabimaraho. Mu rugo rw'umunyabwenge habamo ibintu by'igiciro cyinshi ngo muri ibyo bintu by'igiciro cyinshi harimo n'amavuta ya Elayo. Rero
Wenda ya mafuta tuzagira igihe cyo kuyavuga nk'umwihariko akamaro kayo n'ibyavura. Uyu munsi turagira ngo tuvuge amavuta muri rusange. Bigomba kumenywa ku mavuta se ni ibiki. Na amoko y'amavuta icyo ni kimwe, icya kabiri ni yava, icyamaze urugero umuntu agenewe igihe cyo kuyarya, impamvu hari umuntu udakwiriye kurya amavuta, ingaruka yo kuyabura ndetse n'ingaruka yo kurenza urugero. Ibyo byose nibyo tugiye kureba. Aha kubijyanye n'amavuta turi buze kureba amoko y'amavuta, ibyo avamo. Aha kubijyanye no kumenya neza amavuta, hari byo umuntu agomba kumenya, nubwo byose tutari bubisesengure ngo tubirangize. Agomba kumenya amoko y'amavuta, akamenya ibyavamo, akamenya icyo amaze, akamaro k'amavuta, akamenya urugero umuntu akwiriye cyangwa se agenewe, akamenya igihe cyo kuyarya, akamenya n'igihe cyo batayarya, ubwo birumvikana. Akamenya impamvu hari umuntu udakwiriye kuyarya ndetse n'ingaruka yo kuyabura, ndetse akareba n'ingaruka yo kuyakoresha ari menshi cyangwa se kurya arenze urugero icyo bitwara. Niyo mpamvu rero tugize ngo tuvugemo bike muri ibi, wenda n'ibindi bizagenda bigaruka uko tuzagenda tubona umwanya wo kubagezaho ibindi. Ubwoko bw'amavuta harimo amoko agera kuri atanu ku mavuta abantu barya. Hari amavuta aremereye, hari amavuta ataremereye, hari amavuta afatira, hari amavuta ahumura, hari n'ay'urugimbu. Ayo yose ni amoko yayo tuzagenda tuyasesengura wenda muri make. Nge mu uyu mwanya ndavuga ku moko abiri niyo akunda gukoreshwa cyane mu mirire y'abantu, ni amavuta aremereye ndetse n'amavuta ataremereye. Ya mavuta aremereye ni amavuta yose ubika ahantu hadakonje cyane kandi hadashyushye, ugasanga yafashe yabaye nk'umutsima. Ayo mavuta baremereye yaba akomoka ku nyamaswa cyangwa se ku bimera, yafata aba aremereye. Aya mavuta aremereye yiganje cyane ku akomoka ku nyamaswa, nubwo hari na make akomoka ku bimera. Wavuga nk'amavuta bita amamesa akomoka ku biti byitwa ingazi, hakaba n'amavuta ya kokonati nayo arafata, nayo araremereye nubwo adafite ingaruka zingana n'izayo yandi cyangwa se akomoka ku nyamaswa. Ayo ni amavuta aremereye. Aya mavuta aremereye mu gutera imbaraga umubiri ari munsi y'amavuta ataremereye ho 10%. Niyo mpamvu ameza na ataremereye agira n'ingaruka zitandukanye. Ibyo muzabisoma nko mu bitabo bigiye bitandukanye, nk'igitabo cyitwa Iby'ingenzi mu ibwiriza butumwa ry'ubuvuzi. Muzabisangamo ku ipaje y'132. Aya mavuta aremereye agira ingaruka. Impamvu habamo urugimbu rwa kolesterole rutera imitsi kuziba, imitsi y'imijyana ikaziba, noneho ibyo bikazana ingaruka yo kuba abantu bashobora kurwara indwara z'umutima, nk'indwara y'umuvuduko w'amaraso ndetse n'indwara bita stroke yo guturika udutsi, umuntu akaba ashobora kuvira imbere akaba ashobora gupfa gitunguro bitewe n'aya mavuta aremereye. Iyo akoreshejwe cyane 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 akomoka ku nyamaswa, ashobora gutera ibikomere mu mara, mu bihaha, muri nyababyeyi, mu mirarantanga ku bagore, muri prostate, ndetse ashobora no kuba yatera kanseri y'amabere. Aya mavuta aremereye cyane cyane iyo aramuka akomoka ku nyamaswa. Rero niyo mpamvu mu mavuta aremereye agomba gukoreshwa ku rugero ruto ni amavuta ya kokonati, kuko yo agabanya indwara z'umutima kandi kaba ashobora kuzamura urugimbu ku barukeneye. Nubwo
hari urugimbu rubi rwa cholesterol ariko hari n'urugimbu abantu baba bakeneye ku buryo ushaka kugira ngo ruzamuke nk'aba baba bafite urugimbu rushobora kuba ari ruke cyane ni byiza gukoresha amavuta akomoka kuri coconut kugira ngo urwo rugimbu rwe kuzabagiraho ingaruka amavuta tugiye kureba ibyo akora cyangwa se tugiye kureba akamaro kayo amavuta agira imimaro myinshi ariko iyingenzi cyangwa se akubiye mu mimaro igera nko ku 9 iya mbere akora mu ngirangingo z'umubiri kugira ngo ingirangingo zishobore gukora neza izo bita selile nuko umuntu abona amavuta icya kabiri akoreshwa mu kurema imisemburo ngenga mubiri izo bita hormone kugira ngo umuntu ashobore kugira imisemburo ngenga mubiri ikora neza imenye yuko mubyeyi yabyaye amasherekaze imenye ko konsa byahagaze amashereka hagarare ibyo byose bikora ibyo nibyo bikomoka ku mavuta kugira ngo bishobore gukorwa neza atuma hari ama vitamini ageraho yagenewe cyangwa se abasha kugenda mu mubiri akabasha gukoreshwa neza nkayo bita liposoluble na ma vitamini ashobora kugenda mu mavuta ni nkiyo bita vitamine E vitamine K ndetse n'izindi zishobora kugendera mu mavuta icya gatatu aturinda kugira imbeho ubwo bivuze ngo mu bantu bari ahantu hakonja mu bihe by'imbeho y'abantu bakoresha amavuta neza ntago babashwa kugagazwa n'imbeho cyangwa se ndetse niyo bari ahantu hashyuha ntago ubushyuhe bubaganza niyo mpamvu ashyira umubiri kuri gahunda ntukonje igihe hari imbeho nyinshi kandi igihe hari ubushyuhe bwinshi umuntu ntiyumva ari gusamba ngo ajye yumva yatutuntu twose ahubwo mbese agashyira umubiri kuri gahunda neza icya gatanu atuma abakomeretse batava cyane ngo barenguke barenga urugero mbese ubwo amavuta niyakorwamo ibijya tangira amaraso ari kumeneka igihe umuntu akomeretse mujya mubona ko hari ibintu bijya biza bikaza kuri cya gikomere ku buryo amaraso arekeraho kuza burya ibyo biza bikahatwikira biba byarakozwe mu mavuta noneho bikabikwa mu maraso kugira ngo bizatabare igihe umuntu azaba yakomeretse amavuta niyo soko y'imbaraga ku mubiri by'umwihariko umutima n'imikaya kugira ngo umutima ushobore gutera neza ku rugero rwiza imikaya ishobore gukora ku rugero rwiza n'izindi ngingo zikenera imbaraga ibihaha bibashe gukurura umwuka bibashe gusohora umubi izo mbaraga bikoresha zikomoka mu mavuta yaramutse ahuye n'ibiryoherera hanyuma icya karindwi atanga indyo ikenewe bivuze ngo waramuka abonye ibyo kurya byose akaburamwa amavuta indyo ye ntago yaba yuzuye icya karindwi amavuta atera kuryoherwa atuma ibyo kurya bishira mu gifu kandi bigatera guhaga vuba bivuga ngo iyo abantu bari kurya ibyo kurya birimo amavuta bahaga vuba iyo abantu bari kurya ibyo kurya bitarimo amavuta barya byinshi nanone kandi atera kuryoherwa ku buryo bari kuyarya rwose bumva baryohewe bakumva bamerewe neza kuko araryoha atera ibyo kurya kuryoha kandi atuma ibyo kurya bishira mu gifu bivuze ngo nk'uko ujye ubona intoki zawe ushobora kuzisigaho amavuta ntihagire ibifataho byose bigatemba wasukaho amazi yose akavaho niko niyo wariye amavuta akisiga mu gifu ibyo kurya byose biragenda bikahava ntihasigare ibyafashe ku gifu kubera ko ayo mavuta yari asize ku gifu rero icya cyenda ni ibyo kurya bifitiye umubiri akamaro aka ni akamaro k'amavuta twarebaga hari urugero rw'amavuta akenewe ku munsi kandi kuri buri muntu ndetse twabonye neza ko amavuta meza nakomoka ku bimera kandi ayo mavuta meza akomoka ku bimera ameza n'ataremereye amwe ubika ugasanga akimeze nk'amazi asukika atarafashe hasi
Rero rugero rw'amavuta akenewe ku munsi ku muntu ni garama 30 bihwanye n'ikiyiko n'igice. Ubwo n'ikiyiko cyamuwaye n'atari rumwe runini cyane cyangwa se tumwe duto, ahubwo kimwe kigereranije n'ikiyiko n'igice. Ubwo impamvu mbivuze ni uko abantu benshi bakora umurimo wo mu gikoni hari igihe baba batabona umunzani wapima amagarama 30 ahubwo bakaba bashobora gupimisha ibiyiko. Umuntu umwe rero abagomba kubona ikiyiko n'igice ku munsi. Abayakeneye cyane ni abana kubera impamvu ebyiri. Akenewe kugira ngo babashe gukura kuko yongera igikuriro. Icya kabiri ni uko bakubagana cyane kugira ngo iyo mirimo birirwamo baba bakeneye amavuta menshi yo kubatera imbaraga. Icya kabiri mu byo atumarira cyangwa se abayakeneye cyane n'abakora imirimo myinshi kandi inaniza, imirimo y'amaboko, imirimo ivunye, abaterura, abahinga, abazamuka imisozi, abikorera imizigo, abo bose bakora iyo mirimo ivuna umubiri bakeneye amavuta menshi kuruta abandi. Aba gatatu ni abatuye ahantu hakonja, abo bashobora gukoresha menshi kuruta abatuye ahantu hashyuha kugira ngo imibiri yabo ibashe guhangana na bya bihe by'imbeho by'aho baherereye. Hanyuma icya kane nuko abarwayi ba diyabete, abarwayi b'imitsi, abarwayi b'umutima, abarwayi ba kanseri bagomba kugabanya amavuta ndetse byashoboka bagakoresha amavuta atagira urugimbu nk'amavuta ya Erayo niyo bagomba gukoresha, niyo bagirwaho inama kuko niyo yizewe cyane kutagira urugimbu kuruta andi. Hari n'ibintu bishobora kuranga ko umuntu amavuta yabuze mu mubiri we, bikaba bishobora kumugiraho ingaruka ndetse cyangwa se ingaruka z'umuntu ushobora kuba amavuta abaye make mu mubiri. Icya mbere, igikuriro kiba gike kuri abo bantu yari abana ndetse n'abantu bakuru bajya bagira igikuriro nk'umusatsi, nk'inzara. Rero ibyo ntago bigira igikuriro kubera ko amavuta yabaye make cyangwa ari ntayo. Cya kabiri, imyanya yo kororoka ikora nabi iyo umuntu atabona amavuta ahagije cyangwa se ari make mu mubiri. Icya gatatu, uruhu rufatwa n'indwara ku buryo bworoshye. Umuntu atangira kurwara indwara z'uruhu, buruheri, kweruruka k'uruhu, umwera n'ibindi bitandukanye. Icya kane ni ukugira amavuta make mu mubiri bitera indwara z'impyiko. Icya kane ni uko kugira amavuta make mu mubiri bitera indwara z'impyiko kuko nazo ziba zikeneye amavuta nk'uko zigira imiyoboro yinjiramo, hari ijyana amaraso, hari ijyana amazi, hari ijyana amavuta, zose zikayungurura neza. Kugira rero ngo zishobore gukora neza nuko zibona amavuta ahagije. Iyo umuntu atabona amavuta ahagije ashobora kurwara indwara z'impyiko. Icya gatanu, kutarya amavuta ahagije bishobora gutera indwara y'umwijima. Icya gatandatu, bishobora gutuma umuntu atareba neza agatangira kurwara indwara z'amaso. Icya karindwi, imitsi yumva irumagara agatangira kugira ibibazo by'imitsi yumva. Niyo mpamvu rero nk'uko twabibonye tukabona amoko y'amavuta, tukabona akamaro kayo, tukaba tumaze kureba urugero umuntu akeneye ndetse tukaba tubonye n'ingaruka zo kuyabura, twakwibaza ngo amavuta yangiriza ryari. Kugira ngo amavuta abashe kwangiriza abantu, ari naho benshi bavuga ngo amavuta ngo ni mabi ngo arangiriza, abandi bakumva ngo ibyiza ni ukuyareka. Oya, ntabwo ugomba kuyareka kuko afite akamaro mu mwanya wayo, ahubwo agomba gukoreshwa neza ku buryo adashobora kugira ingaruka ku buzima bwacu. Iby'Imana yaturemeye byose ni ibyacu. Iyo bikoreshejwe neza bitugirira umumaro, iyo bikoreshejwe nabi bituzanira uburwayi. Ibyo biri nko mu gitabo cy'Ibyaduka ku ipaji ya 84, Ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, paji ya 84, haranditse ngo kwirinda nyakuri ni ukureka ibyangiza
tugakoresha ibizima neza kandi bidufitiye akamaro. Nibyo bizima ntago dupfa kubikoresha, ahubwo tubikoresha neza bikatugirira akamaro. Rero amavuta kugira ngo ayangirize bijya biterwa n'impamvu zikurikira. Ubwa mbere ni ukuyateka cyangwa se kuyatekamo ibindi bintu, warangiza ya ndasigaye ukayabika ukazongera kuyateka, ayo ashobora gutera abantu indwara ya kanseri kubera ko amazi abayavuyemo ugasigarana urugimbu rwangiriza gusa. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni ukuyateka mu biryo bya byo kurya ukabishyushya. Ubwo bivuze ngo ibyo kurya uzi kuzashyushya ntago wemerewe kubishyiramo amavuta. Amavuta akoreshwa mu byo kurya biri buribwe bikarangira, ariko niba biri bushyushywe ntago byemewe yuko bijyamo amavuta. Icya gatatu ni abantu bakoresha amavuta aremereye, ubwo ni nk'amavuta afashe akomoka ku nyamaswa, ayo twabonye n'ingaruka zayo. Rero bantu b'Imana, twari turi kureba akamaro k'amavuta. Ibyiza ni ugukoresha ava mu bimera, kandi ukareba ko ayo mavuta ataremereye, bivuga ngo ntafata iyo yateretse ahantu heza hari umutekano, hadashyushye cyane kandi hadakonje cyane. Mu gitondo ushobora gusanga kiri amazi atarafashe hasi, atarazanye ibindi bintu, ku buryo ubona uko wayashyizemo ariko ameze. Ayo niyo mavuta meza. Reka rero dusoreza aha, Imana ibafashe kandi bahe umugisha. Twari mu kiganiro ibyo kurya bikiza, turi kureba akamaro k'amavuta n'urugero umuntu agomba gukoresha. Twabonye yuko umuntu agomba gukoresha ikiyiko n'igice ku munsi, twabonye abayakeneye cyane, ndetse tubonye n'ingaruka zo kutayabona ku rugero rwiza. Imana idufashe, iduhe imyumvire myiza mu izina rya Yesu. Reka dusoze dusenga. Ugize neza nyaguhora ku ngoma, kuko tweretse uko twakoresha amavuta. Turakwinginze kugira ngo buri wese umuhe imbaraga y'ubushake yo kubishyira mu bikorwa, maze nitugira ubuzima bwiza duhimbaze neza yawe. Ngaho turakwinginze kugira ngo abari hirya no hino bazakurikira aya majwi n'aya mashusho uzabaha umugisha. Twese dutere umwete wo kugukunda no kugukumbura mu izina rya Yesu. Amen. Uzima n'utunzi utaragana ubwenge, kiruko ni soko iterambere ryejo. Mugira na uzima ubutunzi utagaciro, shaka uzima none nibwo butunzi bukomeye. Muntu ufite ubuzima bwiza agira umumaro muri byinshi, yari iminsi barishima kubw'ibyiza ageza ku bandi. N'Imana ubwayo iranezerwa kuko ufite icyo umaze ku isi, ntibwiguhe inshingano nziza zikomeye zijya umwuka. Nywa amazi kuri gahunda y'ibinyampeke n'amatunda, imbogani zikabura iwawe. Ewe mugenzi ujya mu ijuru, ndagura inyama n'urusenda, isukari icyayi kawa n'umusururu. Indi itakubuza umugisha nk'uko byagenze kwa Esawu.